Aya makuru yuko urutoki rw'umuturage usanzwe utuye mu murenge wa Kiziguro rwaje gutemwa n'abagizi ba nabi muri iri joro yaje kumenyekana atangajwe n'umuturage ubwo ngo yahanyuraga agiye guhinga ubundi ngo agasanga urutoki rwose rwararitswe. Njyewe naciye aha ngaha mu gitondo ngiye guhinga ndareba njye mu gihe nkigera aha ndavuga neza ibi bintu noneho nibikira ni umuyaga se ariko nkabona n'umuhoro urebye n'umuhoro babitemesheje ndavuga neza sinagenda ibi bintu nabanje kubahamagara nubwo bakiryamye ngo mbabwire ko ibi bintu byabayeho ndamanuka ndagenda asanga baracyaryamye magara ku idirishya ndahamagara nishata nuziko ibi byabereye ruguri ngiyi mwega murabizi nibintu byahabaye niba byabaye nimugoroba niba byabaye ninjoro ntago mbizi ni gusa wakwereka ukuntu bimeze imibyare mwanyira amapusi bayimazeho nibayitemaguye ibintu birararitse mu bishyimbo. Jean Damascene wari usanzwe areberera urutoki rwa mushiki we wavuga ko nta muturage n'umwe bari bafitanye amakimbirane ariko bakaba bakeka ko waba yakoze ibi yaba yarasanzwe afitanye amakimbirane n'uyu mushiki we. Njyewe rero nta muntu ufitanye nayo ikibazo nta n'umwe nako kandi none uru rutoki nararuguze ndwa mushiki wanjye ntabwo rukiri urwanjye arumaranye imyaka igera kuri ni nk'itatari arufite uyu rero waje gutamiye imibyare ashobora kuba ariwe afitanye nawe bifu kuko twabiketse ariko njye yaba ari umuntu dufitanye ikibazo aba yaje mu wanjye ku rugo akaba ari hatema kuza hano gutamiye imibyare ashobora kuba higa mushiki wanjye bafitanye akabazo ntazi ako ariko njyewe icyifuzo cyanjye rero ndasaba ko hakorwa iperereza ryimbitse bakamenya umurimo gukora ibintu kuko ejo azakora n'ibindi n'umuntu yamwica kuko uyu muntu iyo tuza kubonana nta mwanya uba yasizemo hano yego ntaza ko hakorwa iperereza ryimbitse bakamenya umuntu akoze ibi bintu n'icyatumye bikora n'icyo yari agamije kugira ngo ejo atazakora n'ibindi kuko uyu wakoze ibi ejo ashobora gukora n'ibindi birenzeho n'umuntu akaba yamwica kandi bigapfa ubusa. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bo bavugaga ko bumiwe bitewe n'uko ibyo biboneye n'amaso yabo batakekaga ko hari umuntu wakabaye abikora muri iki gihe. Twese turumirwa umuntu uhageze wese yumiwe kuko ibi ni ibintu bidasanzwe tutari tugabwe tuzi naha rwose natwe byadutunguye. Nanjye uko nabibonye umuntu wakoze ibi yashatse kwica nyiri imibyare aramubura ikimubangukira abona ari iki rero si byo kugira ngo umuntu ajya nijoro yagiye ku rugo rwe asanga atari bumubone amutegera mu nzira ubwo asanga atari bumubone ati icyiza ni uko nakora iki kandi ntabwo yishe umuntu umwe ubona abantu benshi mpereza igitoki cyazamo mfite amafaranga nkaza nkakigura ubu se nakigura he nayo abonye kandi nkishaka ureba ibi bikorwa yakoze n'umwicanyi ubwo abana bufite ni ingengabitekerezo ndetse se nk'umwe bw'abayobozi mumufashe mukamenya imbone nkubone ngo niwe mwamukorera ibiki wamusafashwe ni uko umufunga burundu agahamamo kubera ko ubugome atanabureka munamufunguye kuko yabukomeza. Kanamugire Innocent umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kiziguro nk'umwe mu bari batabaye uyu muturage yatangaje ko icyo bagiye gukora ari ugukomeza gukora iperereza n'inzego zibishinzwe ngo barebe ko babasha kuba bata muri yombi abagize uruhare muri ibi bikorwa by'urugomo. Tugeze kuri tere namwe nk'uko mubibona ni igikorwa kigayitse kibabaje ku buryo bidakwiye ku uwo ari we wese kugira ngo akore igikorwa nk'iki ngiki cyangiriza mugenzi we nta nyungu ubundi yakabaye abikuramo ariko nk'ubuyobozi nk'uko nyir'ubwite nawe yabibabwiye aratubwira yuko ntawe akeka ariko nk'ubuyobozi turakomeza dukurikirane kugira ngo waba wagize ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi mu by'ukuri afatwe kandi akurikiranwe n'ubutabera. Abaturage icyo twababwira ni ukubahumuriza kuba turi hano duhagarananye nabo ni ikimenyetso cy'uko nk'ubuyobozi turi kumwe nabo kandi tukurikirana ibibazo baba bagize hafi kugira ngo mu by'ukuri dufatanye nabo ku makuru dukomeza gushakisha abo bagizi ba nabi baba batwishemo cyangwa bishemo bakora ibikorwa nk'ibi. Umubare w'insina zatemwe usaga ijana ndetse witegereje ubona ko uwabikoze yabikoranye ubugome bitewe n'uko n'ahari ibitoki atigeze abitwara akaba ariyo mpamvu abaturage batuye muri aka gace bakomeje gusaba ko habaho iperereza ryimbitse ndetse abakoze ibi bakaba bamenyekana dore ko ubwo twatunganyaga iyi nkuru twaje kumenya amakuru ko hari bamwe batangiye kubibazwa n'inzego zibifitiye ububasha. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.
ni Nyirandikubwimana Godanse utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Umaze igihe kirekire cyane ariho mu buzima bugoye nk'uko asobanura iby'ubu buzima bwe. Baho mu buzima bwo kujya mu cyate, kujya mvuye mu cyate, ntacyo kujya ngira, mbese iyo nabuze icyo gutekera abana baraburara, iyo ntabonye icyate baraburara, mbese mbayeho mu buzima bubi bugize bukabije. Akomeza agaragaza ko umugabo bari barashakanye kuri ubu yamutanye imbyaro zigera kuri 7 ndetse akavuga ko nta n'ubushobozi afite bwo kuba yakwishyurira ubwisungane mu kwivuza ikizwi nka mituelle de santé. Icyo nsabye ubuyobozi ni uko bakurikirana umugabo, akamfasha aba bana akaza batangira mituelle, kuko barwaye sinabona aho nja kubavuza nta mituelle. Nico kibazo mfite umwana nk'ubu arwaye kandemberaho, nta nabona ubushobozi bwo kumujyana kwa muganga, nta mituelle mfite. Bagomba kumukurikirana akamenya abana akabatangira mituelle. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'abaturanyi be, ndetse nabo bagasaba ko uyu mubyeyi yakagombye kuba yafashwa kugira ngo ashobore kuba yava muri ubu buzima bubi arimo. Umugabo yamutanye abana 7, nta mituelle bagira, abana ntibiga. Nk'ubuyobozi bumukoreye ubuvugizi bagashaka umugabo wenda akaza kumutangira mituelle, nubwo atamubafasha akamutangira mituelle abana bakajya mu ishuri, nabwo nta kibazo. Kumva ngo yakigejejeyo, amaze kukigezayo baramurangarana na neye saha. Nasaba ubuyobozi ko bwamukorera ubuvugizi bakamuvuganira, bagashaka uwo mugabo we akaza kumufasha gutangira abana mituelle, akareba ko bamushira no mu ishuri. Imibereho mibi kubera ko umugabo yamutanye abana 7, akaba nta bushobozi afite bwo kuba yabarera wenyine. Abo bana ntibiga, nta mituelle bafite, ntacyo kurya bagira. Bari mu buzima bubi cyane rwose, kuko ntabyo afite byo kugaburira abana, yabajyanye mu ishuri, ntibavuzwa kubera kubura mituelle, kandi ntabwo yabishobora wenyine. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko bareba uyu muturanyi wacu ariwe Nyirandikubwimana Godanse, bakaba bakurikirana umugabo we akaza kumufasha kurera abana be, kuko rwose ntabwo abashoboye wenyine. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni, twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse nibwo uyu murenge wa Musheri icyo baba bagiye gukora kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yafashwa, basi kuba yabona ubwisungane mu kwivuza ntibyadushobokera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Aba ni bamwe mu baturage batanga ubuhamya ko bishoye mu mikino y'amahirwe bizwi nka betting, aho ushora amafaranga ushaka ko yunguka bitewe n'ubusesenguzi wagiye ukora. Ibi ni bimwe mu byagiye bigira ingaruka ku miryango yabo. Isomo se kereka ba iboro babiciye ko byaratwishe. Ya iboro byaratwishe biba bimeze nabi. Ese ntitwajya ukatira karaka. Nta muntu utakina betting niga. Twese turazikina. Uyu mwanzuro bya iboro ni wabireka betting itaciwe. Ra betting kire kizishiwe suruva muri miliyoni yiwe gahunda nyine bitabi bakwiyahura. Ariko urumva ibyo ibyo byose nta mahirwe arimo. Nago tuzongera gukinira imikino ahubwo muntu kubwira umusaza iramikino bayikure. Akeza kaye. Kandi ubuzima tubayemo. Twabayeho nabi n'aba bana, tuba mu buzima bubi, turacumbika. Twaracumbitse, ibintu byose yarabigurishije abizana hano. Ingaruka twagize, reba nk'uyu mwana uko areshya. Yarakwiye kuba yiga nko mu wa gatatu secondaire, ariko ubu ari mu wa gatandatu. Uyu yarakwiye kuba ari mu wa gatandatu primaire, ariko ari mu wa kane. Twagiye tuburaho kuba, tukagenda ducumbika aho tugeze abana ntibiga. Nanjye nkabura imibereho. Ngeze ubwo nagiye gucuruza ibigori mu ndobo, naravuye Mateus ncuruza mu iduka. Curuza ibigori kugira abana babeho, intebe byose, ibintu byose abigurisha. Nagera n'icyo mbona akakigurisha akakizana mu hano. Mama we niwe waducumbikiye imyaka 4, we aragenda ba mu ishyamba, ba mu bihuru, twaranamubuza imyaka 4. Kubera ibintu byose yari yarabizanye hano. Ntabwo nashobora kuyabara. Twajyaga nyaka amafaranga, akambwira ngo agiye kurangura. Nanjye ngafata mu gishoro nkamwaka agenda. Nayo bwite we yari afite.
dushiduka nta kintu afite akora nta n'amafaranga afite na telefone byose nta kintu afite ntabwo ari byiza kuba wazana utuntu twose wagurishije inzu n'ikinguzi ukabetinga ntabwo ari byiza niyo mpamvu ibyo ngibyo twabireka kaba atari byiza cyane ntabwo ari byiza wazana amafaranga yawe maze kugurisha imitungo yawe ukayazana uje muri betting ntabwo ari byiza none se tuvuge nk'ubungubu umuntu afite nk'ibihumbi icumi yari kwishyura nk'inzu umwana akaza akajyana gutyo ntabwo abakishyuye ibintu ndabona bikabije ibintu bya beti kugira ngo umuntu yikure imitungo yimushyireho arinde za betting beti bisaba ni cyo byabwenge muri rusange byinjiyemo kujya kubivamo biragoye kandi amafaranga yose ubonye kuko ari abantu nzi nka batanu ashobora kubwirwa akaburara amafaranga akajya kujya kino simba ugasanga umuntu yicisha umuryango inzara nawe yicisha inzara ibyiza rero nta cyiza njyewe mbibonamo niyo mpamvu nayemye uko ikigaragara byakavuyeho cyangwa bagashyiraho ikigereranyo cy'umuntu ushoboye gukina urusimbi niba udashoboye gutunga umuryango wawe n'urusimbi ukarureka bafite umugore n'abana bafite ntabwo dufite aho kuba aho kuba ntaho ibyo nari mfite byose narabigurishije nta kintu mfite kubera iyi beti wowe ugereranyije bamaze kurya n'amafaranga angahe kuva beti yatangira tugereranyije na miliyoni ijana zaragezwe kuko nafite ibintu byinshi byarashize akenshi uwishora muri iyi mikino y'amahirwe abenshi baba bizera ko bari bubona amafaranga yikubye kuyo baba bashoye ariko bamwe na bamwe bikabaviramo ingaruka zigiye zitandukanye harimo no gusenya imiryango abana bakava mu mashuri ndetse n'ibindi aha niho bamwe mu baturage bagira bagenzi babo kuba iyi mikino y'amahirwe bayireka ahubwo bagashakishiriza amafaranga hashoboka Ngendije Jami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali